Mbaza nkubwire rize nakemera nkaba igitambo cyareshe aho kujya ngusa n'iryo kangata ryawe uri igiki wowe uri igiki wowe rize sage imana rize uri igiki talk tindira gyewe icyo nakoze ukuntu ninjira muri libu njya kuri libu nshaka kujya kubonana n'ubuyobozi ariko bansaba ko nabanza gutanga icyo kirego mbere yuko mbonana n'ubuyobozi ntanga ikirego ndega Claude n'abagenzi be noneho nshaka n'uburyo mbonana nyine n'ubuyobozi bukuru kugira ngo mbabaze ariko noneho ikintu cyavuyemo gihari naje gusanga Claude kuri YouTube noneho ajya kukitangazamakuru kitwa 3D TV ndibaza akoraho ikiganiro cyo kuntuka noneho akavuga ati Elise ngiye kwishongora ngiye guhamagara umuvugizi wa Libu mpamagara n'umuyobozi mukuru wa Libu bagufunge bagufate ahamagara Minaroke ahamagara Karere ka Kicukiro ahamagara umujyi wa Kigali ati ahantu Elise asengera ahantu yirwa tukira leta nimukumve nimwumve murebe uburakari umugabo yarafite umujinya yarafite noneho muze kumbwira ikintu gihatse muri ibyo bintu nta ntacyo namugize sinamututse ntituziranye namwe mundebere abazimu bari muri uwo mugabo uburakari afite kuburyo mwiriya minsi hari yaza kumbona nanyuze mu nzira ari kuntera n'icyuma kanyica murebe reka noneho giye mpambagara ishongore noneho nyakuba hwafande retired colonel Jean Ruhunga umuyobozi mukuru wa Libu mu Rwanda n'umuvugizi wa Libu docteur Murangira Bitsieri giye noneho mbahaya makuru nigereyeyo muje ubu ni kwa kabiri basenze leta y'u Rwanda yemera ko Elise ajya kubakorongera mu rusengero agafata abantu kuri kamera ngo arimo abantu bayavuganye nabo akabaga ati muvuge gutya uvuge ko ari urwaye giye kirekire uvuge ko ari urwaye ibibyimba uvuge ko ngusenge ugakira ibibyimba uvuge ko bigenze gutya shareka nkuvuge rero Elise nishongore Elise uyishongore reka baze nishongore Elise ashaka kwigira nk'umuntu w'umunyabwenge kandi ari injije iriya ni injije ihumye amaso afite amaso areba ariko mu mutima arahumye oya koro noneho azaje kundega muri Libu aribonekeza Elise aribonekeza Elise agaragara ko ari umuntu ukomeye kandi ari inkandagira bitabo yibereye aho ngaho reka noneho tugusesengure hanyuma dukoresha ibyo ushaka RGB meya wa Karere ka Kicukiro na timu yiwe bagende ku nkuru nziza muri Karugira mu murenge wa Kigarama mu mudugudu wa Tawa barebe ruriya rusengero Elise tukiramo leta hari isengero zafunzwe nyinshi abantu bafungiwe isengero ku bwinshi kubera kutuzuza ibisabwa ariko undi arasengera ahantu yapfiriya muntu uze mu kiruri we wakoze ibiki wowe urigira ikintu gikomeye cyane uko we ngo ndakomeye ngo jyewe ngo bazaze gusenga ngo bazaze gusenga ngo abazibu babavemo ngo baze ahubwo kuri wa kabiri we noneho mbonereho uko bivuga nyakubahwa meya w'umujyi wa Kigali n'akarere ka Kicukiro na Minaroke minisitiri wa Minaroke aho uruhande rw'urusengero rizasengeramo harimo harazamurwa utuzu tw'amatafari tw'igihumba kimwe icyumba na salo wagira ngo ni tuwareti noneho njyewe mvuze ko nahageze kandi nanahaze simbahaye amakuru se uzi kuvuga ibintu bahagaze neza njyewe mbahaye ahubwo ndanasaraye nkeneye ubutabera ndababwiza ukuri Yesu Kristo agomba kuba ubutabera niba amategeko y'isi adahannye abantu bakomeza kwigira gutya hari Imana ireberera abantu hari Imana iza karengane n'ububabare n'uburibwe hari Imana iza ibyo murimo musenya niba isi idatanze ubutabera ijuru rizatanga ubutabera kandi ijuru ry'ubutabera ndaryemera ndarikunda ryacakiye Sawuli wigize akarakajya he yica abantu arenganya ubwoko bw'Imana imbaraga izo ngizo mu rwanya ziri muri Yesu Kristo izo ngizo zacakiye Paulo zisajicakira Sawuli Sawuli ahindurirwa amazina arangije yitwa Paulo ubu uyu munsi wa none ni umusemburo w'ibyiza ni umusemburo w'amakunda abi rwose nababwira iki mushishikare ariko igihe cy'Imana kizagera kandi Imana izabatamaza kandi muzakorwa n'isoni ndashaka kwibwirira uyu mugabo Claude ndashaka kwibwirira aba bagabo birwa basereza abantu nimukomeze mwubahuka abantu mudatinya ababyeyi mudatinya abakuze mudatinya abato utamenye uburere mufite n'indero mwaho mwayikuye mwirwa mwubahuka abantu musereza abantu amategeko y'isi natabahana Yesu aje kubihanira ubwe kandi Yesu nabihanira na uzabyitambikamo nta tegeko ry'isi rizabyitambikamo nta mushinja cyangwa uzabyitambikamo Yesu azaba yaje kandi naza azazaje azakuraho urujijo kandi agaragaza umucyo atanga ubutabera bwuzuye buhamye mureke ibintu rero byo kwirwa mwubahuka abantu musuzugura abantu kandi n'amategeko aracyubahirizwa ariko ngiye kampanuririza uri mu mwuka yego njyewe ngiye kumuhanurira Elise ni ukuri inzozi ufite zari nziza zo kubaka iki kibanza uvuga ko wabonye Kanombe ariko kuko wazivuze imbere ntabwo zizasohoka kuko yuvuze ikintu utarambara kugikora kiba kiri hagati yo gupfa no gukira uravuze ngo muzabyica
ntabwo ari komvuze ngo kuva yarabivuze koroda akabyumva ntabwo ipfa iyo nzu rwose avuga biri hagati yo gupfa no gukira nta muntu tuvuge nimureke kunungunika imana imusubize yarabivunikiye mva reka nkubwire my dear nta muntu udakeneye kwasubizwa urumva koroda ari bwahagurutse atari kuri mugabo ahantu asengeje ajyayo mu kugereyo asanga n'urusengero ntirwujuje ubuziranenge koroda byose ababishyize ku mugaragaro naho yasengeraga rega abagabo babiri bagiyeyo nitwebwe noneho abantu barabibwira noneho nimwe mwabifungishije wa mugabo twagiye kumusura ngo dusenge kuko jyewe nari mfite indwara nyine ikasenge abagabo babiri bagiye ni Pastor Claude na Bishop Gerard umwana na se kwandura nahawe muri ribu nuko Claude kundwanya kwe numwuka w'ishyari cyane ko we yivugira ngo tubandwa hari abantu ngo bahango barigize ibitangaza ngo tubadushaka ngo kubazimya ngo tubadushaka kuzimyeriza kandi koko mu magambo Claude yivugiye reka mwumve nako ka video yaravuze terize nta nazongera gusengera ikindi kintu giteye ubwoba wibaza ukuntu umuntu avuga ati umuntu amagara umuvugizi wa ribu agahamagara umuyobozi wa ribu agahamagara minaroke agahamagara umujyi wa kigali agahamagara akarere ka kicukiro ateriza ahantu asengera yirwa tukira leta nimuhafunge kandi koko bahise bahamagarika bankuramo ibyo bintu numva ko byari biteye ubwoba nagombaga kumenya impamvu y'ibyo bintu bimeze gutyo sinawo gusa buriya navuye hariya njya gusengera ku rundi rusengero ndagenda nsaba ahantu bavuga ati nta kibazo cy'usengano bita kuri Jehovanisi Kimironko Claude nawe arangije atangira gutera yitera bwoba bukeye nari bujye kuvuga ubutumwa nari bujye twa dufite amateraniro nanabitangaje umuyobozi waho arambwiye ati rwose ubihagarike tuzakubwira ntago bikibaye mpita numva ko nyine cyane ko Claude yavuze ati nkuko mugiye kumva ati ahazasengera nawe azajya hose ntago tuzamwemerera Elize ntazasengera muri iki gihugu dore ngayo nguko rero mubwire ijambo rimwe n'ahandi yajya n'urusengero rwose ruzamwakira runi n'icyumba yafata icyo ari cyo yaba ari sare naho ntibizamuhira noneho njyewe ndavuze kandi ibintu bivuze kugira ngo ajye kundega muri ribu tuzahahurira wivugira ngo Elize rero birangira inzu yo naratangiye kubaka kandi ntangira kubaka rwose nta n'izindi nkunga nta wampaye inkunga kuko abantu be banyemereye inkunga bahise banyisubira uretse umuntu umwe murabona n'ahantu igeze bigoranye cyane ko byo ndabigarukaho mu kindi kiganiro cya nyuma imbogamizi n'ibibazo byose byajemo ubu iriya nzu nagombaga kubaka iriya nzu ndi ngiye kubaka nagombaga ku amafaranga yagombaga kuyihagarika amaze gushirira muri fondasiyo ko amaze gukoresha amakamyo 10 nangahe y'amabuye na sima 20 no kwishyura abafundi n'ibiki byose aho urya byumvise mu byukuri aba bagabo bari bafite umukino barimo bo bumvishe Elize jyewe ndi umuntu ukunda kunyurwa urumva ari umuntu wabanyijeje ambwa ati tangira wubake igihe nzagushyigikira si umwe ni n'ababiri bageze muri bane titangira wubake tuzagushyigikira ati Elize iyi nzu ntago azayubaka ntibizakunda baransebeje impande zose imva YouTube ziransebya ku buryo mfite ibiganiro bigera kuri 16 mbitse by'abantu bagiye bansebya nagiye mfataho n'udupande ntwereza muri ribu kugira ngo norohereze umugenza cyangwa kugira ngo akurikirane aya mavideo yose abantu bagiye bamvugaho nuko nyuma y'ibyo bintu byose rero kurwanya kubaka byo barabirwanije ku buryo n'abantu bari bemeye kumfasha bahise babihagarika harimo abari bambwiye ati nugera numara kubona icyangombwa ugiye gutangira uzampamagare harabona agiye mpamagara nkabona afashe video za Claude n'umugore yagiye ahamagara akamukoresha mu biganiro bye nkabona arabinyeretse ntagira ikindi kintu avuga nkavuga nese uyu muntu mpamagaye ntambwire agahita anyoherereza video nkamwihorera ku buryo abantu bari bemeye kumfasha uretse umuntu umwe abandi bose bahise babihagarika ariko nta kibazo buriya niko bimeze nabyo kandi bikwereka buriya hari igihe umuntu ashaka kukurwanya ariko nyamara n'Imana igira ngo ikwereka abantu buriya abantu kuba barankundaga hari nk'abankundiraga kubera ko n'abasengeye bagakira nsengera abantu bagakira wenda harimo abashaka kuvuga ati nazadusengera cyangwa yaradusengeye ariko noneho ibyiza byakozwe n'ibyiza byabaye umuntu azanye ibinyoma bikubisaho ngaho umuntu arabyumvishe ahaye agaciro umunyabinyoma wowe Elize yatekereje kuvuga ngo nzagufasha we ahise yumva ko Elize koko akorana n'imitwe y'iterabwoba hari n'uwambwira ati Elize ati rera turabona ati jyewe ndi umuntu uzwi mwumvisha ibintu bikuvugwaho ntago rwose nakwifatanya nawe ati niba ari ukuri kuki utajya kumurega ngo tubimenye
nuko ndabihora rero birangira pase ko ntara kubona uza hano ngushima umuntu runaka umushimire kuri iyi mihanda cyabereka nkubwira ubu ni giye ushaka gufata ikiganiro cyanjye ubugomba kwemera ibyo mvugira mu byose nese turaje kandi noneho ni kandi noneho ndacyumvira iwanje gyewe ni juba wivugiye ibyaje we baguhamagara bakoza nk'umugabo wabikoze wabyumvise ntacyo bakubaza babaza gyewe wabyumvise neza rero gyewe ndi proud yo kwirengera ingaruka zose cyane sindi umusazi nta burwayi bwo mu mutwe mfite ibyo mvuga gye bivuye ku mutima wanjye imbwa n'imbwebwe zose zazana sababu yeniteguye kwitaba witeguye kwitaba yego ahubwo giye kugeza uyu munsi none usinde no kuba Elizaremewe Elizaremewe ariko yadukuye kumbe gute Elizaremewe yadukuye kumbe abyumvise mu byukuri aba bagabo bari bafite umukino barimo bo bumvishe Elize gyewe ndi umuntu ukunda kunyurwa ukunda kunyurwa urumva umuntu wabanyije jambwa ati tangira ubake genza gushyigikira sumwe ni nababiri bageze muri bani babona amafaranga baryituru wabo bakurode nkuko mugiye kumva ka audio reka tubanze tukumve ako ka video yivugira mu nyamakuru ya majeti yeriza umuvuga icyateriza aremewe agira ukuri kwinshi ati rwose ni sawa atari kweriza icyo dupfa nawe icyo dupfa nawe ihagaritse ituro ararifunga rwose ntago amafaranga kiza ati ntago ba diaspora do amafaranga aterizerizerize nicyo dupfa ubundi dore inzigo koroda ngirira durahani turuka inzigo koroda mfitiye iturukaho ngaho ngo nafungishije ituro muri kwa kundi najya gambwira abantu ngo mwitanga amafaranga abantu basengera gusenga ni impano imana iha umuntu kubuntu naga ari ikiguzi ukwatsa amafaranga bagusengere uwo ni umukozi wa satani n'igisambo kandi na Pawulo ya Elizaremewe Elize Elizaremewe ariko yadukuye kumbe gute Elizaremewe yadukuye kumbe Ezubundi uzaze mvuge kurerize ibintu 913 byiza bibi oya harimo ibyiza harimo ariko si bibi nta bibi munsi ze uzamubeshera ibindi wamubeshera azamubeshera ibindi ariko gyewe cyo mpfana Elize icyo mpfana Elize icyo mpfana Elize icyo mpfana Elize yashifashe imisumari afunga inzira y'ituro yawandurumiti kera Yesu amaze kujya mu ijuru intumwa zishwe nabande zishwe n'abantu bitwaga ko bari bahagarariye iyobokamana ntago rero byaba bitangaje kuba abanyamadini bashobora guhagurukira Elize bakamurwanya kubera ko aravuga ibyo badatinyuka kuvuga aragaragaza ukuri badashobora gushyira hanze arimo umwuka wera w'Imana ubasha gufasha abantu mu kuboka no gukira imitima no gukira indwara ibyo rero kubikora ku buntu nawe waka amafaranga bituma abanyamadini bagwagurukira mu kukurwanya ariko uko byagenda kose nakwicwa nafungwa uko byagenda kose ntabwo nduta batubanjirije na Yesu yaravuze ngo uko bagenjereje ati nta nari umugaragu azaruta shebuja ibyo duhora tubyiteguye duhora tubizi tuzarenganywa tuzicwa tuzafungwa ijambo ry'Imana n'ukuri ntago ribeshya ntacyaba gitunguranye kurerize rero kuba abanyamadini bahaguruka bakanyurira mu muntu umwe bakamuteza kugira ngo bahigerize barwanyerize ariko erize reka mbabwire ngo mugiye Imana itarankuraho amaboko mugiye ngikorana n'Imana mugiye ngikorana n'umwuka wera uva ku Mana Elize rwose nta kintera ubwoba ndavuga nshize amanga ndavuga ntacyo ntinya mpfa kutavuga ibitutsi mpfa kutubahuka abantu ariko abajyanye no kugore kuri ku ijambo ry'Imana kugira ngo babone ibyo bakeneye kwihaza kwikungahaza bakomeza kwangiza umukumbi bakomeza kwigisha ibirohwa n'ibinyoma bakomeza kugaburira abantu n'igituzuye aho usanga mu madini abantu barishwe na bwaki mu madini abantu bishwe na abantu babuze intunga mubira abantu bari mu muhondo abantu bameze na abantu bafite inzara bafite inyota mu madini dini ari kuzajya muri ribuze kongera gukora ikiganiro kiba adresse neza zantu tuzasengera ku munsi wo kucyumweru kugira ngo muzaze dusenge abarwayi muzaze tuzashyiraho nimero za telefone z'umuntu uzajya ubayobora amenya no buryo bicaza ni huzura zabahagarika ariko niba uri uwo mu ntara gye umuhamagara umbwiye ati mvuye mu ntara hana kugira ngo mwebwe muhabwe umwanya mbere y'abandi uko mwaturutse kure ariko ntuzabeshye hari igihe ushobora kwatereka mbeshye nurutse mu ntara ntagarereza ubeshya Imana inkoresha ikiza abarwayi ni ubeshya icyo gihe rero ntacyo bikumarira ukuri niko kwiza kuko mu rundi muraza tukanza twigiga ukuri tukiga kuva mu byaha tukiga kwakira Yesu wanyawe utandukanye n'imitekerereze wabyirukiyemo niyo wakuriyemo ukamenya Yesu uhindura imiti muhindura ubwonko uhindura imitekerereze y'abantu ukamenya Yesu uzatanga ubugingo ukamenya na Yesu upfupfunura abadayimoni akirukana abadayimoni abakura mu bantu Imana wow turaheza kandi neza iyo nzu y'inzozi zawe yitiremo neza amabati akorwa n'uruganda Salama Mashini n'uruganda rwakorera amabati y'ubwoko bwose mu mabara 28 rubakorera amabati arambana umucyo gukomera byo niturushanwa turayoboye
kubw'ibyo rero abifuza gukatisha amabati ibisenge by'inzu zanyu, inzu zo guturamo, amashuri, amavuriro, insengero, inzu z'ubucuruzi, abifuza imireko kwifata amazi y'imvura avuye ku mabati, abifuza imifuniko y'amabati, nimutugane mu mujyi wa Kigali mu karere ka Gasabo utambitse umuso bw'umuhanda wa Hauze umurenge wa Jabana. Ku bindi bisobanuro mwahamagara kuri 0788 30 84 77 cyangwa se 0789 93 32 28 kubatwara amabati menshi kandi tubafitiye imodoka ibatwaza. Bakiriya bacu beza, turabashimira uburyo mwahisemo matera ya Relax Foam na Dada Mattress. Turava mu bwiza tujya mu bundi, uruganda rwanyu rwabakoreye indi matera nziza, uryama ukavimvira, ukarota neza, ukabaduka n'imbaraga zigufasha gucyura umubyizi, ariyo Rose Foam. Kubifuza kurangura no kuduhagararira hirya no hino mu gihugu, mwadusanga mu mujyi wa Kigali, mu karere ka Gasabo, uzamutse umoso bw'umuhanda wa Hauze umurenge wa Jabana. Abifuza kugura kuri detaye ni mu nyarukire hirya no hino mu gihugu mu bazacururizwa matera. Mwaduhamagara kuri 0788 64 98 28 kubatwara matera nyinshi kandi tubafitiye imodoka zibatwaza. Yesu Kristo nashimwe, ndabasuje kandi mbifurije ibihe byiza nshuti mukunzi mukundwa w'udukurikiranye hirya no hino mu gihugu cyacu cy'u Rwanda ndetse no hanze y'imbibi z'imipaka y'u Rwanda, abadukurikiranira i Burundi, abadukurikiranira Congo, Tanzania, Uganda, Zambia, hose hirya no hino muri Afurika. Reka mbifurize ibihe byiza, mbifurize kugira amahoro ya Kristo abe mu mitima yanyu. Abari muri Amerika ntabwo twabibagirwa ko mubana natwe, abari i Burayi, Aziya, mwese aho muri duhurira ku rurimi rwacu rw'Ikinyarwanda ndetse n'Ikirundi, ndabasuhuje. Mukomeze mugire ibihe byiza. Ndi Nsengimana na Elisa hano wundi ndetugarutse hano muri studio ya Isaro TV kugira ngo tuganire, kandi ibyo tuganira mwamaze kubona incamake yabyo muri presentation yatangije ikiganiro. Nize rero ko urabana natwe kugira ngo wumve iby'uyu mugabo ukomeje kwibasira abantu no guharabika uyu muntu. Ese yitwaje iki, yatumwe nande, abiterwa n'iki? Ibyo byose rero nibyo nagerageje akuzengurukamo mu gihe kirenze ukwezi nshaka gusobanukirwa uyu mugabo utagira uwatinya n'uwo yubaha, haba bato, haba bakuze, haba ababyeyi, haba basaza. Buri muntu wese ashatse kuvuga akazinduka amuvugaho, kandi rimwe na rimwe akangiza n'ubuzima bw'umuntu mu mikorere, mu mibereho, ugasanga hari ibyo agenda yangiza ibintu, ubuzima bw'umuntu, kugenda yangisha abantu abandi, kwangisha abantu inzego zigiye zitandukanye. Rero uyu mugabo nje kugira ngo tuganireho, tuvugeho, nyuma yuko abantu benshi najyaga kubona ko umuntu anyoherereje ikiganiro cy'uwo mugabo teserize, nawe buryo uri umuntu umeze gutya, uteye utyo, ugize gute, ibintu nk'ibyo. Nibyo rero turi buganireho muri iki kiganiro cyacu. Ariko nanone mbere yuko tukiganiraho, reka nshimire abantu mwakurikiranye ikiganiro. Hari ikiganiro kiri kuri channel ya Isaro TV kimaze kurebwa n'abantu ibihumbi ijana na cumi birenga ni abantu benshi cyane. Ubwo ni ukuzuza stade Amahoro hafi inshuro eshatu. Urumva rero ni abantu benshi cyane buzuye batsindagiye. Rero Imana ibahe umugisha. Message zanyu narazibonye zigera kuri ku gihumbi, message zigera kuri 718 nizo maze kubona aho ndi gukorera iki kiganiro. Nazinyujije mu amaso zose ndazireba. Paul sana abantu baragowe, bahuye n'ibazo bigiye bitandukanye. Twavugaga imikorere mibi ijyanye n'abadayimoni, uburyo batera n'uburyo imyuka mibi y'abarozi yataka abantu, ndetse uburyo hari ibisimba ushobora kubona iwawe, ibyo bisimba bikaba bifite icyo bisobanura n'icyo bivuze. Kuko dusigaye dufite abashimiste, nituvuga abashimiste n'ugenewe ni bamwe bajya kwiga bakajya muri za laboratwari kuvangavanga ibijyanye n'ibintu by'imiti cyangwa ibinyabutabire. Oya, hari abandi bantu rero batojwe na shebuja Satani, batozwa kuroga abantu, guteza abantu indwara zigiye zitandukanye, kubateza inyatsi n'ubukene, kubateza kudashaka no kutabyara. Ibyo byose rero tugenda tubibwira abantu, kandi abantu benshi bahita bakwereka nyine ati ibyo bintu bimbaho niko bigenda. Rero nababwiye ko nzabarangira umuti w'ibinyenzi n'ubundi, kandi maze iminsi ndi mu bintu by'ubwubatsi, murabizi ko ndi kubaka, bituma rero ntabwo ntarabonetse. Hari umuntu nabwo yamushakira byibura nk'ikarito cyangwa amakarito abiri turangira abantu bagiye kugura imiti y'ibinyenzi. Ni imiti ushyira mu nzu rwose, ibinyenzi bigacya byapfuye biraho ngaho. Twaberetse uburyo ndetse bwo gutega, uburyo umuntu ashobora gutega imbeba, usibye ko arizo watega ntizikunde, ntizipfe, kubera ko ziba zaje mu buryo bwa gatumwa. Ntabwo ziba zaje kurya ibiryo byawe, ahubwo ziba zaje kuri misiyo. Ibyo rero nzabigarukaho, ntabwo aricyo cyanzinduye. Ni ikiganiro kivuga ngo
Ngibi bimenyetso bitanu byerekana ko iwawe abarozi bagutanze inyatsi amakimbirane indwara. Ngibi bimenyetso bitanu byerekana ko iwawe abarozi baguteje inyatsi amakimbirane indwara. Ibi bibaho hari uburyo by'ingenzuro kandi ukabimenya kandi byo ubwo buryo nange mufite amakuru menshi ko arabona giye nsengera bafite ibazo bigiye bitandukanye bajya gukira imyuka mibi kabavamo ivuga kuko umurozi yo yakuruza kohereje abadayimoni iyo bavamo akenshi bagenda bavuga bivuga ari we naho baturutse nicyo aje gukora. Ubwo rero tuzabigarukaho. Yesu Kristo rero nabamira umugisha. Ndeka mbabwire ko muri iki kiganiro cyacu n'ubundi kandi atuba turi kumwe n'abafatanya bikorwa bacu tubana, turi kumwe n'uruganda dukorera amabati y'ubwoko bwose, mu mabara 28 mu bwoko 24, n'uruganda Salama Machine mwarubonye muri publicité yarwo, ariko kandi turi kumwe n'uruganda rwakorera matera za Relax Foam na Dada Matres ndetse na Rose Foam, bakaba bagiye no kubazanira za matera n'ubundi kandi zikoreshwa n'umwuka. Zikozwe mu buryo rumwuka nyine uryamaho mujya muzibona ku migabane yateye imbere iburayi, izo matera mu gihe gito cyane turaba tuzibagejejeho. Ubwo rero abona abafatanya bikorwa bacu badufasha mu kugira ngo ibiganiro byacu binagende neza tukabamamariza, niyo mpamvu mugomba kujya mubyihanganira. Harimo uvuga ati kuki ushyira publicité mu biganiro? Yego, niko kazi kambeshejeho giye ndamamaza kuva kera, niko kazi nkora rero. Ubwo rero ntago wabyinubira, gusa natwe haraho tutarengera kuko ntago nshobora gushyira publicité zirenze eshatu muri iki kiganiro cyangwa byakabije enye ntago nazirenza, ariko nabyo ntacyo biba bitwaye kuko nakazi nyine nakazi, kandi numva nta bikwiriye kuba byabangamira. Ni bakene nk'umwe wabimbwiye ati zo publicité ziratujena, oya ntago zibajena, oya mba ndi kumenyesha abantu ni byiza. Ubwo rero Imana ibaho umugisha, kandi nawe ushatse ko tukwamamariza biroroshye cyane hano ku Isaro TV. Ndakwamamaza rwose kuri televiziyo BTN, ndakwamamaza kubishaka n'indi televiziyo yose washaka kuko tuba dufitanye imikoranire yo kuba nakwamamariza ibikorwa byawe. Mu kwamamaza rero harimo uburyo rwose namamariza umuntu akabona ko harimo yunguka cyangwa se akabona inyungu z'ibyo yashoyemo, kuko kwamamariza nawe uratwishyura kugira ngo nawe tukugeze ku bantu badukurikiranye. Rero nk'iki kiganiro gifite 100,000 na kandi none ho giye abantu babankurikirana, hari uburyo YouTube bikwereka usanga ari babandi babarimo n'abaguzi. Ntago giye ibiganiro byanjye usanga birebwa n'abana y'imyaka 18 20 se nubwo baba, ariko usanga abantu bareba mu myaka irimo abari y'abantu bagura bahaha. Nibyo nabyo nibyo kumenya kwamamaza ukavuga ati se umuntu ukurikirana icano niwe wahaha cyangwa ni babandi baje kureba ibyo kwisekera n'imyidagaduro. Imana ibaho umugisha rero, ni munyemerere. Ariko rero ndabashimiye nyine commentaire mutwandikira ibiganiro byacu, njye mbabwira ko giye ntababona amasura ariko mwe murambona. Rero kugira ngo bigaragare ko turi kumwe ni ziriya message mutwandikira, kandi mu byukuri mwandika message rwose kugira ngo ubone message 700 usange nk'abantu batatu aribo bakritise ibyo wavugaga, abandi bose bavuga ati rwose Imana iguhe umugisha watwigishije kumenya gusenga, utwigishije kumenya ibyatubaho. Ufite abantu benshi nagiye ntoza mu buryo bwo gusenga binyuze kuri icano cyangwa mu rusengero cyangwa no kuri televiziyo BTN, bituma bamenya uburyo bakwiriye kwitwara, barasenga kandi birahinduka. Hari umuntu wabwiye ati ngiye nararaga ndota nsambana n'abadayimoni, ati ubu ntibakiza. Undi ati ibintu byararaga biniga ubu ntibikiniga. Ati nararaga ndota ndi ku gasozi k'iwacu njya guhinga njya mu mirimo igiye itandukanye, kandi narahavuye kera ubu ntibikimbaho. Ati nararaga nsimbagurika imigende, ndota inzozi mbi, ndota abantu bagiye kunyica, ndota ndi kumanuka imisozi, ndota ndi gusimbuka mu biyaga, ndota ndi kugenda mu mazi yenda kunyica. Ati sinki birota. Nibyo, burya mu nzozi niga abarozi bakora, kubera ko abarozi benshi ntago babikora ku manywa, keretse abandi baruga iby'ubutamikano, ariko baruga imyuka mibi ntago baruga ku manywa. Kubera iki? Kuko bazi ko bigufashe, hari umuntu kwegereye wakubona akagutabara, bagutera n'injoro. Rero burya abarozi benshi baruga n'injoro, bohereza imyuka mibi n'injoro. Mujye munanitoza gusenga n'injoro, kandi kuba bishoboye nyabuna mujye mugira amasengesho y'imbaraga, mujye mwenda kunanirwa kugira ngo mwishinganishe ko ijoro ntago riba ryoroshye. Ibibera mu ijoro biteye ubwoba, ari abo basambanywa n'ijoro, ibibaniga n'ijoro. Abajya mu mbese imirimo y'agahato y'abadayimoni bayikoresha abantu mu ijoro. Hari nabo bajya babyutsa bagafata amasuka bakajya guhinga, njya mbasengera ariko bikakurwaho. Iyo ni imyuka mibi. Nk'uko mu buzima bwo mu isi tubaho, dukora imibereho dukora kugira ngo tubeho, ni kuzimu hari ubwami bukora kandi bukorana bukorera mu bantu bukabatera n'ijoro kugira ngo bakoreshe, kubera ko kumanywa bidakunda koroha. Munyemerere rero dusenge kugira ngo Imana ibari natwe muri iki kiganiro, kandi ugikurikirane kugira ngo usobanukirwe iyi mitego yose abantu badutega umunsi ku wundi bitwaje ibintu bitari byo.
byose turaza kubirebera hamwe mu izina rya Yesu Kristo rifite ubutware, izina rifite imbaraga. Mana urakoze kandi ndagushimye, ndaguhimbaje ku bw'uyu mwanya mwiza tugiye kuganira, tugiye kuvugaho. Nyemerera ubane nanjye kandi ungirire neza mu izina rya Yesu. Ndacyaha imyuka mibi, ndacyaha imbaraga mbi zose zikuzimu, abadayimoni bahagurukira kurwanya umuhamagaro, kurwanya umurimo wawe mu izina rya Yesu Kristo. Duhagarareho, twambika imbaraga kandi duhisha amasega, uduhisha abagomo, turishe ibiduhiga. Ijambo ry'Imana ravuga ngo hari ibirura byaseseye mu rwihishwa, ngo ibyo birura bigamije kwangiza umukumbi no kwangiza b'Imana. Nyemerera ubane natwe rero tugire neza, uturinde akaga n'amakuba, uturinde imibabaro, uturinde imihangayiko, uturinde amarira, uturinde mu izina rya Yesu. Imyuka mibi y'abapfumu, imyuka mibi y'abarozi, imyuka mibi ya nyabingi, imyuka mibi bitega, imyuka mibi y'abacwezi, imyuka mibi ya ryangombi, imyuka mibi ituruka mu kirangiyo, imyuka mibi yose turayirwanya, turayiheza mu izina rya Yesu. Ba natwe kandi tugire neza, turengere muri byose mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Imana y'amahoro riba duhere umugisha. Atugiye kuvuga hari ibintu byaba abantu bakurikirana imbuga nkoranyambaga byanga bikundayirize, mwaragiye mumubona muri benshi. Hari umugabo witwa Pastor Claude, ndetse akaba n'umugabo witwa Bishop Gerard, hakaba nabandi bantu benshi. Hari uwitwa ngo ni Bosco, niba ari Empire TV, Bosco Empire, nabandi benshi bitanga aba YouTubers benshi. Hari ibyitwa ngo byakiranuka, hari ibyitwa ngo ni nyinshi, n'amacano menshi ndayafite. Yahagurukiye kundwanya mu minsi yashize ku rwego rwo hejuru. Kugeza ubwo rero noneho uyu Pastor Claude n'uwitwa Bishop Gerard batangiye kuvuga ko ngo nkorana n'imitwe irwanya leta, ngo nkorana n'ibigarasha, ngo erize ngo agiye kubaka, ngo amafaranga agiye kubakisha, ngo yayahawe n'ibigarasha kugira ngo atuke leta. Mbese bagiye bakura ibintu bikomeye cyane mwarabibonye. Abatarayibonye ndagerageza kugaruramo tumwe mu tuvideo bagiye bakoresha, kwa n'andi ntagaragaza ateye ubwoba, ateye agahinda. Aho ubona umuntu w'umugabo wiyambitse umwenda witwa ngo ni pasiteri, undi ngo ni bishop, bagurukira kurwanya umuntu no kumusenya no kumwangisha abantu, birababaje kandi biteye agahinda. Ariko nta gitunguranye, buriya uhereye usomye Bibiliya, ugasoma ibitabo, amateka y'iyobokamana, uzasanga abantu bose bitwa ko ari abanyamadini, uzasanga abantu bitwa gakora uko bari mu nzu y'Imana, nibo barwanyije ivugabutumwa, nibo barwanyije Yesu. Yesu yishwe n'abanyamadini, ibyo murabizi, intumwa zishwe n'abanyamadini. Nta gitangaje rero, buriya abantu mudasengana, abantu badasenga, mushobora gupfa ikintu gituma wenda agushaka amafaranga cyangwa se uri kumwangiriza. Ariko abanyamadini bo tugira abantu bagira amashyari y'ubusa, mutanaziranye, nta kintu mupfa na kimwe munakagwagurukira kukurwanya, utamubaza n'ikimenyetso gituma hagurukira kurwanya ukakibura. Iyo niko bikora. Ariko Satani niko akora nyine, ntago Satani azanga umubonesha amaso yawe, anyura mu bantu nkabo cyane cyane ashaka kugira ngo akurwanye, yanyura muri abo bantu. Cyane ko uyu mugabo Pastor Claude mu minsi yashize nagerageje kwinjira muri RIB kugira umenye uyu muntu wari we n'icyo ari cyo gituma hagurukira kurwanya abantu no gusenya ibyo abantu bubatse. Nsanga ni umugabo rwose wahagurukiye kuku. Mbese njya no kuri RIB nagiye masanga abantu baje kumurega, ntago ari genyine. Hari n'umugabo umwe w'umuyobozi muri RIB wasohotse arahamagara aterize bite ko wageze hano, ati mwaje muri bya bibazo byanyu njya mbona kuri YouTube. Ati yego, atari kubundi Pastor Claude ni kuriya muntu ni gatiki ko mbona atuzengereje. Ati ibibazo by'uyu mugabo biratuzengereje hano, kuko abantu benshi bajya kumurega rwose kuri RIB, bajya kumurega rwose. Njye ubwanjye niboneye babiri. Noneho rero uyu mugabo rero murabizi nyine ukuntu byatangiye. Rero ndagira ngo byatangiye mu byo yitwazaga bidafite pfo na ruguru. Hari inkuru hari igihe umuvugizi wari butse yari murangira yigeza akora ikiganiro n'itangazamakuru, avuga YouTube zikorana n'abapfumu, zogeza iby'abapfumu, bavuga abantu z'ibinyoma, berekana hari abantu benshi berekanye bavuzeho. Nuko arangije rero avuga amacano akora ibyo bintu, avugamo na cano yanjye yitwa Isaro TV, yamaze kuyivugaho. Sinabimenya ko ngiye sinkunda kureba izi YouTube ziri hano hanze, kuko nababwiye ko kureba ibi bintu byo kuri YouTube byibura tayi n'ijambo ry'Imana rikubohora cyangwa rigufasha. Hari aho ushobora kureba ibintu ukavaho umeze nk'umuntu wasinze turubo rwose wanyweye nk'inzoga nk'eshanu. Niyo mpamvu rero bidafite umumaro ugiye ntajya mbireba, ariko abantu bakanyoherereza sinya ndeba ama YouTube rwose. Jyewe kuri YouTube njyaho ngiye kureba nk'indirimbo y'Imana imfasha, njyaho ngiye kureba nk'ubutumwa bwiza bumbohora. Ariko kuvuga ngo runaka yavuze kuri uyu Claude, yavuze kuri uyu, nubwo Claude impamvu natumye menya ibyo avuga nuko nashaka kwegeranya ibimenyetso by'ibintu yagiye avuga, ndetse n'uwo Gerard n'uwo Bosco wa Empire n'abandi benshi bagiye batandukanye. Ariko kuvuga bagiye bakoresha amagambo akomeye cyane, nizo bita za kiranuka, nizo bita za karosi, n'amacano menshi yagiye amvugaho ibintu byinshi. Narayabitse, naratunguwe cyane,
hari na yewe mva birakomeye rero noneho ndangije maze kumva ibyo bintu Thierry Murangira yamvuzeho ubwo nari mfite nimero ya telefone ndamuhamagara kugira ngo mubaze kuna baserize nahise negenzura ndareba mu biganiro byose nkora rwose nsanga ntacyo umutima urukundega noneho mpamagara undi muntu umuyobozi muri Libu arambwira ati buriya ati byanga bikunda ashobora kuba afite impamvu ya kuvuzeho ati buriya wazamushaka ukamubaza ati byanga bikunda none ndavuga nti reka naye gusaza imigeri nange mubaze wasanga mu byo tuvuga wa mugani ntago ushobora gukora ibiganiro bigera kuri nko muri 50 cyangwa ibiganiro 100 wenda utavuza ahantu waba waranyereye cyangwa se waravuze ariko genda naragenzuraga nkabura noneho ngirageza kumuhamagara ntiyanyitaba muherereza message ntiyanyitaba ntiyayisubiza kugeza ubwo namubwiye nti rero rwose muyobozi ibitangazamakuru biri kumvuga hirya no hino kuko bahise badusamira hejuru uzi kuntu bahita bakatakata tu video ati dore wa muhanu uzerize dore ngo wa muntu usengera abarwayi ngo dore wa muntu ugira igitangaza ngo dore ribi mushyize hanze ngo dore ibi nibi nibi biragenda binyura ku mateleviziyo menshi ndavuga n'ibyo byose uyu mugabo kuva kuba yanze kunyitaba kuko nazanyemo nakantu k'ubunyamwuga ko kuba narabaye mu itangazamakuru itangazamakuru rivuga ko ugomba kuhari iyo ugiye gukurikirana inkuru ugerageza uburyo ucukumbura ukamenya ukuri ndetse ukamenya nayo inkuru iri gukomoka ubwo rero nagerageje kumwohereza message ndambwira nti rero ndabona mu minota 20 ngiye kwinjira muri studio mwambwira neza kubwa iki kintu cyamvuzweho kuko kirimo kiragenda hirya no hino gisirikira kandi ngiye ndumva ntacyo nzi mwamfasha kumbwira ntiyambwira nibwo nagiye mu kiganiro mpita nkora ikiganiro kuko harimo nabagiye bambwira ati se kuki utagerageje kumusanga ariko mujye mugerageza kwihangana mu magambo mubwira umuntu hari nabantu bavuga ngo rizengura umukozi w'Imana ngo ntukavuge kuri aba bantu no kandi simbizi sinzi kuna abantu bameze mugomba kumenya ko Yesu Kristo akemura ibibazo anyuze mu bantu Yesu Kristo akemura ibibazo by'abantu anyuze mu bantu ntanu muzigira mubona Yesu Kristo yahagaze ku bicu ngo aterere amafaranga cyangwa aterere iki ari uwasubijwe kugwa amafaranga ari uwagize umugisha ageraho yawugezeho kubera abantu abantu rero ibibazo byose bikemurwa n'abantu niyo mpamvu abaho n'inkiko kugira ngo inkiko zishobore gukemura amakimbirane cyane ko n'inkiko zitabayeho leta zisi tuzishimira rwose ngo zikiriho amategeko abantu bakagenda ngo iyobokamana abantu bashira ku isi iyoboka leta kubishyira amategeko aha ni byiza kuko bituma hari abagenda batinya byibura nayo mategeko rero ndamuhamagara bwa yanze kunyitaba rero nibwo nakoze ikiganiro ndetse ngikora numva mbabaye kuko numvaga uburyo ibintu byavuzwe mu buremere ntarigeze mpamagazwa na Libu kuko mu nshingano za Libu ntago burya kukushyira hanze itaraguhamagaza ngo kubwira ikosa wakoze urikosore cyangwa se itaragufashe ntago biba bikwiriye no mu nkiko muzajya mwumva umuntu wakoze ibyaha bikomeye byanagaragaye bavuga ngo arakekwaho abagikekwaho rero noneho giye urumva nari ngiye mu mahame y'umwuga w'itangazamakuru ariko njya no mu mahame njya no mu mategeko mbaza abanyamategeko kuko ndabahamagara nkababaza arambwira ati umuntu ntago biba byemeye ko umuntu yakushyira hanze kuri yari umuyobozi atabashije kuguhamagara ngo akwereke icyaha yakoze ati biriya ntago aribyo ntago byemewe nabajije abanyamategeko rwose barenze umwe nibwo nahise nkora ikiganiro rero numva ndababaye noneho maze gukora ikiganiro amagambo navuze muri icyo kiganiro nge ntago navuze amagambo agize ibyaha oya shobora kuba naravuze mfite umubabaro kandi hari umubabaro mujye mutandukanya umubabaro n'agahinda noneho bitewe n'ikintu kikubayeho cyangwa ukivuze uwariwe abantu rero baratangira ngo natutse inzego ndetse mvuga na restaurant yanjye nari mfite Nyabugogo ni ibintu bizwi byabaye ku manywa y'ihangu restaurant yahagaze idakora mbivugaho reka sinshaka kubigarukaho sina ngombwa cyane ariko numvaga hari hashize nk'imyaka igera muri 3 irenga 3 ndavuga ni ibi bintu byatangiriye muri restaurant bigeze kuri channel yanjye batangiye kuyangisha abantu kuki batamamaga ngo banyereka amakosa kuki ntacyaha bigeze banshinja nkatungurwa no kumva bamvugiye mu ruhame nuko ba bantu bavuga ati Elize yavuze Libu yavuze inzego Elize ni umugome Elize ni ibiki ubwo korodo aratangira ategura ibiganiro ubwo amaze gutangira gukora ibiganiro ikiganiro cya mbere yagitangiye ahamagara pasiteri wo ku rusengero rw'inkuru nziza abaye baraduhaye urusengero rw'antu twahuriraga tugasengera abarwayi abaramubwiye ati Elize ari kurwanya leta wabimenye ati Thierry Murangira yamuvuzeho ko akorera ibiganiro birwanya leta mu rusengero rwa wakabifirima kabizana kuri YouTube uko mbabwiye ni gutyo noneho ahamagara pasiteri amutera ubwoba yanamushyize live kuri YouTube rwose noneho pasiteri arampamagara ngo ati Elize ti Claude arampamagaye numva ari kumbwira ibintu bimeze ukuntu ariko mubwiye ko yewe uburyo nkuzi nta kibazo n'iki byose ati kandi numvaga meze nk'umuntu uri kumbaza ari mu kiganiro nuko bitangirira aho ngaho aravuga bigera ku rwego ahamagara Libu aravuga ati Elize rwose turashaka ko Libu mufata Libu yamara kumufata ikamwereka abanyarwanda n'itangaza makuru
baratangira ariko ubwo byajyanye no muri iyo minsi nari mfite umushinga wo kubaka mvuze ko ngiye kubaka inzu igeretse ya etage nari mfite umuntu w'inshuti yanjye nari mfite abantu barenze bangahe banyemera ati va mu bukode rwose tugufashe tugushyigikire ubwo birangije hazaho ubwo Claude ahita hamagara witwa Gerard niwe bakora na Bishop Gerard abantu kuri YouTube rero bagira ukuntu bakora iyo bashaka gusenya umuntu barahamagarana noneho bagahurira hamwe cyane ko Pastor Claude yahamagaraga ama YouTube ya channels zikorera ku channels zikorera kuri YouTube yahamagaraga izigera ku 10 bagahurira hamwe bagamije kunsebye abatahuye na Claude bagafata amwe mu biganiro twagiranye akagenda bakagenda bishyira ku macano yabo nuko Claude rero bagera ku rwego bavuga ngo ngiye nkorana na Kayumba Nyamwasa bagera ku rwego bavuga ngo ngiye nkorana ngo Claude yavuze ngo nkorana na Kayumba Nyamwasa Claude avuga ngo nkorana n'uwitwa Gerard Gahima ngo nkorana n'uwitwa ngo Padiri Nahimana agenda avuga ibintu bikomeye cyane noneho abivuga muri cyagiye twendaga kwinjira mu gihe cyo kwibuka genocide yakorewe abatutsi wumve na umuntu uteru icyo kintu tugeze mu gihe cyo kwibuka noneho muri cyagiye cyo kwibuka asa nk'umuntu cecetse ariko tubivuyemo arongera aragaruka ubwo arakomeza aravuga ubwo aheta tugiye kwinjira mu matora y'umukuru w'igihugu niyo turimo kwitegura ategura ibintu nk'ibyo ngibyo bigucisha umutwe aterize kucyadafungwa kucyadahamagarwa ahanda akavuga ati jyewe Elize rib ndavuga ndamuvuga ndamusebya aramvuga yinjira mu buzima bwanjye bwose ajya kuneka makuru ko Claude sinziranye nawe sinigeze mpura nawe Gerard Bishop Gerard nta munsi numwe twigeze twicarana twahuriye mu rusengero rwa DPR kumumena nani muri ahantu bita kumunini muri Karabaye ni muri Kigali Nyakabanda twahuriye muri za 2002 niba tayi na gatatu twagiye mwivuga butumwa nongera kumubona undi munsi umwe yaje kuvuga ubutumwa mu cyahafi nuko namubonye nta handi sinarinza amazina ye ntawo twicaranye ntawo twakoranye nuko namubonye ariko ntungurwa no kuvuga ati Elize yarananiranye aturugo rwe ninge wajyaga kumunga n'umugore we kandi ntiyigeze ageri wanje sinamuzi mubona nkuko namwe mumubona ntawo twigiye tugirana ibiganiro numva ni ibintu bikomeye cyane nuko noneho birakomeza ati Elize noneho hari naho hari naho Gerard yavuze ngo bishyizemo ati Elize iyi nzu ntago azayubaka ndetse arahira gatatu ati nukuri Elize ntago inzu azayubaka nuko wenda reka twumve reka nshyireho amwe mu magambo abagabo bavuze kugira ngo muyumve murebe biteye ubwoba reba nawe kugira ngo umuntu atinyuke Pastor Claude ikintu cyambabaje yahamagaye umuyobozi w'inkuru nziza aramubwira noneho ntiyabyumva atumvishe atabyumvishe kubera ko tuziranya nzi ko ndi umukozi w'Imana arongera asubira kuri YouTube noneho ajya kukitangazamakuru kitwa 3D TV ndibaza akora ikiganiro cyo kuntuka noneho akavuga ati Elize ngiye kwishongora ngiye guhamagara umuvugizi wa RIB mpamagara n'umuyobozi mukuru wa RIB bagufunge bagufate ahamagara Minaroke ahamagara Karere ka Kicukiro ahamagara umujyi wa Kigali ati ahantu Elize asengera ahantu yirwa tukira leta nimukumve nimwumve murebe uburakari uwo mugabo yari afite umujinya yari afite noneho muze kumbwira ikintu gihatse muri ibyo bintu ntacyo namugize sinamututse ntituziranye namwe mundebere abazimu bari muri uwo mugabo uburakari afite ku buryo mwiriya minsi hari yaza kumbona nanyuze mu nzira ari kuntera n'icyuma kanyica murebe murabona kuntu uwo mugabo uburya ncira uburya ntuka n'ukuri pe jyewe mbabwiza ukuri nagiye muri RIB njya no kumurega muri RIB ariko njya no gushaka ubuyobozi bwa RIB ndababwira ndetse kugeza ubwo zira video bazihererekanye zigera no ku muyobozi mukuru barazireba bati uyu muntu umuntu aragutuka aratuka nageze gute ntacya nshinja nagize gute ngubwo kandi ari mu ishyaka ryo kuba afite ishyaka ryo kugaragaza ko akunda leta cyane kurenza abandi kuko urumva aterize leta nigire gute noneho muri ayo magambo mwumvishe ko ari navuga ngo ngwerize amaze guhamagara muvugizi wa ribu tseri murangira amaze kuvugisha afande umuyobozi wa ribu arangije avuga ati Elize hanasengera hepfo yaho hari kuzamurwa utuzu wagira ngo nuturuli aterize hanasengera ati ntaguhemewe koko namwe mwumve munyangira iri muri aba bagabo niba Elize wenda bari bashatse kumurwanya abo bantu bibakira utuze pfo iyo ngiyo yabazanaga muri iki kibazo mu ruhe rwego ugasanga ni umugabo uvuga ibintu bidacurikiranye bidafite pfo na ruguru utamenye ubwoko bwabyo noneho reka twumve Gerard aravuga ati Elize inzu ntago azayubaka mubyumve noneho ya murabyumvise mu byukuri aba bagabo bari bafite umukino barimo bo bumvishe Elize jyewe ndi umuntu ukunda kunyurwa urumva ari umuntu wabanyije jambwe ati tangira wubake genza gushyigikira si umwe ni na babiri bageze muri bane
titangira ubake tuzagushyigikira ati erize inzu ntaga zayubaka ntibizakunda baransebeje impande zose imva YouTube ziransebya kuburyo mfite ibiganiro bigera kuri 16 mbitse by'abantu bagiye bansebya nagiye mfataho n'udupande ntwereza muri libu kugira ngo nohereze norohereze umugenza cyaha kugira ngo akurikirane aya ma video yose abantu bagiye bamvugaho nuko nyuma y'ibyo bintu byose rero kurwanya kubaka byo barabirwanije kuburyo ari nabantu bari bemeye kumfasha bahise babihagarika harimo abari bambwiye ati nugera numara kubona cyangwa ngo ugiye gutangira uzamamagare harabona agiye mpamagara nkabona fashe video za Claude n'umugore yagiye hamagara akamukoresha mu biganiro bye nkabona arabinyeretse ntagira ikindi kintu avuga nkavuga nese uyu muntu mpamagaye ntambwire agahita nyoherereza video nkamwihorera kuburyo abantu bari bemeye kumfasha uretse umuntu umwe abandi bose bahise babihagarika ariko nta kibazo buriya niko bimeze nabyo kandi bikwereka buriya hari igihe umuntu ashaka kukurwanya ariko nyamara n'Imana igira ngo ikwereka abantu buriya abantu kuba barankundaga hari nk'abankundiraga kubera ko nabasengeye bagakira nsengera abantu bagakira wenda harimo abashaka kuvuga ati nazadusengera cyangwa yaradusengeye ariko noneho ibyiza byakozwe n'ibyiza byabaye umuntu azanye ibinyoma bikubisaho ngaho umuntu arabyumvishe ahaye agaciro umunyabinyoma wowe Elise yatekereje kuvuga ngo nzagufasha we ahise yumva ko Elise kuko akorana n'imitwe y'iterabwo hari n'uwambwiye agatereze ati rera turabona ati yewe ndi umuntu uzwi numvisha ibintu bikuvugwaho ntago rwose nakwifatanya nawe ati niba ari ukuri kuki utajya kumurega ngo tubimenye nuko ndabihora rero birangira inzu yo naratangiye kubaka kandi ntangira kubaka rwose nta n'izindi nkunga nta wampaye inkunga kuko abantu banyemereye inkunga bahise banyisubira nuretse umuntu umwe murabona n'ahantu igeze bigoranye cyane ko byo ndabigarukaho mu kindi kiganiro cyanyuma imbogamizi n'ibazo byose byajemo ubu iriya nzu nagombaga kubaka iriya nzu ngiye kubaka nagombaga ku amafaranga yagombaga kuyihagarika amaze gushirira muri fondasiyo yo komaze gukoresha amakamyo 10 nangahe y'amabuye na sima 20 na no kwishyura abafundi n'ibiki byose aho urya kwishyura ku munsi abafundi bonyine nabaye dukishyura amafaranga ari mu 100,000 rero wende byo tuzabigarukaho abagabo baransebye kugeza ku rwego nari mfite gahunda yo kugiburayi nari mfite ivuga butumwa iburayi iryo vuga butumwa ryagombaga kuba muri uku kwezi kwa 7 turimo ariko iryo vuga butumwa ndavuga nese abantu bavanga nkurana na Kayumba Nyamwasa abantu bavanga nkurana n'abantu barwanya leta abantu bavanga nkurana n'imitwe y'iterabwoba ubwanje mpita mfata umwanzuro wo guhagarika abantu bo hanze bari bantumiye banyohereje invitation bavuga ati nta kibazo mu giterane ugomba kuza ngomba gushaka visa n'ibiki byose ibintu byose barabyishyarijeho barabyishyizeho kandi rwose kuko iyo bakohereje invitation kandi bije mu izina ry'idini byari byoroshye guhita nigendera ariko ndavuga ni aba bantu reka mbanze ndwane n'iki kintu nkimenye ngiye ubwanje naratekereje ndica ndavuga ariko Elise wa mugani aba bantu bahaguruka kuvuga ateriza rwokorana n'imitwe irwanya leta n'ibiki byose reka ngirageze nanagende mu nzego za leta ngiye kubazana injire muri libu mu nzego z'ubuyobozi menye koko ese Elise kuko ngiye nshobora kuba wenda nireba nkabura mikosa ariko wenda ugasanga nari ibu hari ikosa wenda yabimbonamo cyane ko hari n'umuntu wambwiye ateriza aterega buri yari rya jambo wavuze ku muvugizi wa libu nari ibu bwayishobora gukoresha Claude kugira ngo akurwanye mwa buri rwego byatumye rero mvuga nti urugendo rwo kujya iburayi reka nduhagarike nange nge muri libu nge gushaka makuru rega nabo turabatata tukamenya ibyo bintu ukuntu bimeze ninjiye muri libu rero kandi nagerageje kwinjira mu nzego zirenze 6 kugira ngo nsobanukirwe iriza makuru amuvugwaho narageye ndabwira nti ngiyewe ndi umunyarwanda dafitanye ikibazo n'umutima wanjye ariko mwe mushobora kuba hari ikibazo na mumfiteho rwose ndaje niba hari ibyaha bihari mu mpane ariko mumbwire ibintu niba mbese ngerageza kubabwira ukuri kose rero ndangije umwavoka nanashatse umwa ari umunyamategeko nari mfite ngerageza kumwereka cano yanjye ngerageza kumwereka n'amagambo navuganye na Thierry navuze kuri Thierry murangira arambwa ati aha nta cyaki birimo noneho nange ndagije ntera intambwe ndavandire kangiye gushaka uziye ko Thierry murangira namushatse yashize amezi 3 atatarashize mushaka namubona nagiye no kubiro bye secretary warambwiye ati ntago ari kuboneka ati ntaboneka telefone none ndavuga nti se telefone yaba atari ariko niko ko twajyaga tuvugana mwereka ati si nimero niye ati niye ni yakaza akorana kandi agendana nibaza uburyo namwandikiye message inshuro nyinshi ntasubize message noneho nkibaza naramajetse iyi telefone si yakazi birashobora ko umuntu ashobora kugira akazi kenshi ntiyakire message
baje ariko kuba afite iriya telefone y'akazi niyo gufasha abaturage no umuvugizi umuvugizi yafasha nyina abantu benshi ashobora kumva karengana umuturage yagize kuko umukozi wari bashobora kuba yakwirengagiza umuntu cyangwa umuturage adasobanukiye ibyo ari byo iyo nimero niyo mpamvu bashyizwe kwira ngo mubaze umuvugizi umuvugizi nakubarize rwa rwego rundi rw'ubugenza cyaha nuko we namushatse igihe kinini ariko ndavandirikanyure ku rwego rukuru noneho bazamfashe gukumpuza nawe ko navuga nti se amagenda ashaka uyu muyobozi wavuze ku cano yange korana ikora mu buryo bwo bwa gipfumu n'ibiki byose reka jyewe njye kumwibariza ariko mbonye nyina tanya kiri ndavuga nti nzanyura mu rwego rundi kugira ngo bamfashe niba ari ikosa nakoze niba ari icyaha nakoze nyina ikosore niba ari ibyo navuze banabimbwire menye uburyo ntagomba kongera gukora ibindi bintu bo bashobora kuko burya ibyaha nyine twebwe tugendera mu murongo wa bibiliya ariko hari igihe tutamenya ngo iki wavuze cyaguhana cyangwa cyaguhana ariko ngerageza muri duke mu itangazamakuru nagiye nyuramo hari byo ngerageza ku buryo amagambo nshobora kuvuga umuntu ashobora kukwitendeka hari umuntu ku giti cye ariko mu buryo bw'amategeko yujuje ibyangombwa umuntu yareba icyaha wakoze muri ibyo bintu wavuze akakibura mu by'ukuri ariko abaturage bo batazi iby'amategeko bagahaguruka bakarwana ati leta nifate Elize dore impamvu Elize yavuze ku rwego nuko hari abantu bamuhaye amafaranga ngo yubake bo hanze ibyo byose murabyumva noneho rero rekane kubatindira jyewe icyo nakoze ukuntu ninjira muri RIB njya kuri RIB nshaka kujya kubonana n'ubuyobozi ariko bansaba ko nabanza gutanga icyo kirego mbere yuko mbonana n'ubuyobozi ntanga ikirego Ndega Claude n'abagenzi be noneho nshaka n'uburyo mbonana nyine n'ubuyobozi bukuru kugira ngo mbabaze ariko noneho ikintu cyavuyemo gihari naje gusanga Claude hatagira n'umuntu utinya Claude ngo hari inzego zimutuma ngo hari zimukoresha ntabwo Claude akoreshwa na RIB nago ribuse ikoresha Claude ngo bigende gutemba imariki ribi gutekereza icyaha yagufata gye na nabwe nese hari icyambwa ati oya nta n'impamvu rega kuba wabonana n'umuyobozi mukuru wa RIB nta cyaha ufite icyatwe twakwifatira nago twatuma Claude rwose twebwe twarara tukwifatira itegeko rero bitwemerera akazi kacu katwemerera kugihiga aho waburi hose tukagufata niyo waburi hanze wakoze ibyaha bikomeye hari uburyo duhererekanye ibyaha uko niko banyibwire bavuga ati rerize wowe wigira ikibazo nta kibazo gihari hagati yacu nawe biriya bya Claude icyakoze ubwo nyuma yuko RIB ikoze iperereza ku bya Claude yakoze n'icyo byose gye nagerageje ubwo naganire n'umugenza cyawe wari ufite dosiye yanjye arambwira ati Claude ariko ubwo njyayo hari abandi bantu nahahuriraga nabo baze kurega Claude batari bakeye noneho ndangije ndasingiye kuvuga ibyo naganiriye n'umugenza cyaha nago ngiye kubivuga ariko mu byo yambwiye ati rero mu bintu nabonye ikibazo cyawe na Claude kiri hagati y'abanyamadini ibintu byanyu by'amadini niho biherereye ati ubikurikiranaho ngo ati bindi inama yampaye zo reka nzireke nzazubahiriza kandi nzazikoresha ariko uyu mugabo guhagurukira kundwanya yandwanyije kubera ishyari yumvise ko ngiye kubaka iriya nzu noneho hari ikindi kintu mutazi Claude mu bintu gye urumva mu murimo w'Imana nkora umurimo w'ivuga butumwa rya Yesu Kristo nta dini ngira nta nubwo ndyifuza rwose dini pe ngewe na Imana yampaye umuhamagaro Yesu yamaye umuhamagaro gusengera abarwayi bagakira kandi bagakira ari benshi. Mugenda yaga nsengera abarwayi kuri televiziyo bagakira umuntu akamamagara ati buransengeye nari mfite inyonjiragiye nari mfite umwinguragiye nari mugaye ndakize mfite ubuhamya hano kuri Salo TV y'abantu bagiye bakira kandi batabeshya no mu rusengero abantu bagiye babibona. Niho ndavuga nti ariko iyi mpano ndabizi ko Imana yayimpaye ko nzabyirwa n'iki kwikora ntangira kujya mu rusengero nasengera abantu ngitangira kujya mu rusengero abarwayi bose babaga baje mu rusengero barakiraga uko n'ukuri kutavangiye niyo ndavuga nti abantu batangiye kujya bansanga no mu rugo ntabarangiye iwanjye ntazi uko bahageze indangije ndavuga nti reka nshaka ahantu twajya duhurira dusenge twigisha abantu ijambo ry'Imana ribihanisha no kwizera Yesu Kristo kugaruka ku isoko y'umwimerere w'ijambo ry'Imana gakiza twongere tukibukiranyeho niturangiza kuganiriza abantu tubasengere bakire tukabasengera bagakire noneho rero baza gutungurwa abantu bakajya ngo mfite idini kandi jyewe wundi nakoreye ahantu hagera muri habiri hari abantu banje gukorera witwa muri God's Power mva muri God's Power njya mu nkuru nziza naragendaga rero abantu bakaza tukabivuga kuri televiziyo abantu
bagaturuka hirya no hino mu gihugu cyacu no hanze y'igihugu harabaturuka gaba bavuye burayi no muri Amerika bakaza tugasengana kandi tukagirana ibihe byiza tugasenga barwayi bagakira noneho rero abantu batungurwa no kubona nta mafaranga nakabantu tukagira amateranira karangira nta maturo twatse bikatungura abantu hakaba naho twatse amaturo bakabona tuyafashishije abakene baraho ngaho noneho rero abanyamadini batangiye kumamagara atuwo murongo ntago ariwo ati turo riremewe ugomba ati niba warasengye abantu bagakira atugomba kubaka amafaranga ati utayabatse rero iyo bagarutse iwacu mu nsengero iyo tuvuze ibyo gutura ntibabyemera ati kuko bavate se kwahirize ko yadusengeye ntagira ikintu atwaka atubura kugomeka abantu gutura gutanga amaturo ariko mu by'ukuri nkaba nawo ntigeze mbuza abantu gutanga iki amaturo nzakugera ku rwego rw'abantu biburayi no muri Amerika bari hirya no hino banyiyumvamo kubera ko nabasengeraga kuri telefone bagakira cyangwa bakurikirana inyigisho n'igisho bakumva ni ukuri ntangira kugenda ngaragaza abantu biba noneho batangira kunyohereza ama audio y'abantu batangira kunyohereza chati z'abantu uburyo ngo umuntu yambwiye ati tanga igitambo barakuziritse kugira ngo uziri kurenge gukuraho uri urohereza $300 by'idolari bagenda banyereka bagiye baribwa amafaranga nibwo natangiye mbonye ikintu bimeze ntangira gutungurwa n'amazina y'abantu numvaga ko badashobora gukora ibyo bintu numva ndatunguwe cyane ko gyewe rwose hari n'abantu biburayi bashaka kujya bama amafaranga sinyemere aba Claude Vango Elize ngo abantu bohanze ngo bamuhaye amafaranga usiye ko uwayampa wese nani kibazo ubu noneho nanayemera ndikubaka ushaka kuyampa zayame kuko ntago gye nkora nani mitwe yiterabwoba ahubwo imva hari nabajya bampamagara ati turashaka kubohoka turashaka muhoke mugaruke mu Rwanda niba mwarakoze ibyaha muze mubihanirwe cyangwa se niba atari ibyaha biramba ari bya umuntu akora bimara igihe ibihano bitavaho hagaba nibyo ukora iminsi umaze iyo ngiye ukaza byararangiye nabyo bisa nk'igihano mu mategeko nabyo biremewe keretse byaha by'ubugome byo kwica abantu bya genocide n'ibindi ariko hari ibindi bya umuntu akora imyaka runaka yayimara hanze yagaruka icyaka kaba cyarahanaguweho amategeko arabivu bivuga ko nabyo bivuga ko bari icya biba ari igihano guhunga igihugu cyawe atari impamvu wabitekerejeho kubera ikibazo cy'ibyo wakoze cyangwa se wikeka nuko rero ibyo bintu rero birangije iyo vurugu imeze gutyo iyi telefone yanjye nta muntu wanze uranyohereza amayero igihumbi cyangwa amadolari igihumbi iyi telefone yanjye rwose mbabwiza ukuri simvuze ko nta wampaye amafaranga kandi nta n'icyaha nakoze bakoze nanjye nta cyaha nakoze nayanze inshuro nyinshi ahubwo ni muyampe ndi kubaka ndanayakeneye rwose mbabwiza ukuri ntawe nigeze ndya amafaranga ya YouTube dore ni ku Karubanda muri message wayibona ati wowe wanyatse igitambo wanyatse amaturo niba ntarakaga abantu amaturo gye nasengeraga batwatangiraga amateraniro saa mbiri za mu gitondo tukarangiza saa munani z'ijoro nsengera abarwayi bakira noneho rero reka ngaruka nandi kwivugira ku by'ayo madini ntaza kwibagirwa amadini rero atangira guhagurukira ku ndwanya noneho ubwo urumva abantu bajyaga babona amafaranga barya ituro abo bakurude nk'uko mugiye kumva ka audio reka tumaze tukumve ako ka video yivugira umunyamakuru yaramubajije ati yereza umuvugayo cya Teresa remewe agira ukuri kwinshi ati rwose ni sawa atari kwereza icyo dupfa nawe yahagaritse ituro ararifunga rwose ntago amafaranga kiza ati ntago ba diaspora duha amafaranga aterizerize nicyo dupfa ubundi dore inzigo koroda ngirira durahana ituruka inzigo koroda mfitiye iturukaho ngaho ngo nafungishije ituro muri kwa kundi najyaga mbwira abantu ngo mwitanga amafaranga abantu babasengera gusenga ni impano iha umuntu ku buntu ntago ari ikiguzi ukwatse amafaranga bagusengere uwo ni umukozi wa satani ni igisambo kandi na Pawulo yarabivuze yarabisobanuye noneho ntangira kugenda mvuga ibyo bintu hirya no hino sinigeze mvuga ngo Pastor Claude hari yari amafaranga oya yewe nta nuwigeze ambwira ati Pastor Claude yandi amafaranga mu audio nakire n'ama video nakiriye n'amacati nakiriye rwose ukuri ngo nta wigeze ambwira ati yari amafaranga nta naho nigeze muvuga ko Claude ni umuntu wari amafaranga no mu bantu nashyize hanze n'abantu baga mfite ibimenyetso bigaragara bifatika bikomeye bamwe nk'anabahamagara nkabanza nkabaganiriza nkabona byarakomeje nkabanereka mbashyire hanze ni umuntu ari umuntu ibihumbi bingahe by'idolari hari n'uwari wariye undi amadolari ibihumbi 20 na bingahe urumva ni miliyoni hafi 30 ndavuga nireka ntangire hakiri kare ntangire mbishyire kuri YouTube byibura aba diaspora bakurikirana Isaro TV batangire babireka kandi wabonye ko hari umuntu nyuma wampamagaye twakoranye ikiganiro ati Imana iguhe umugisha ati burana yamaze nangiye kuherereza umuntu $5,000 by'idolari ngo ansengere ati Imana iguhe umugisha ati misembi counseling guhera uwo munsi rero burya ni intambara zanjye zaturutse hari abanyamadini benshi dufite hano mu Rwanda birirwaga barya amafaranga y'aba diaspora babeshya ngo ibitambo ngo bagutanze kuzimu ngo bagutanzeho nyabingi hari n'abari bageze ku rwego barotesha abantu inzozi ese mwari mubizi ko hari abantu barotesha abantu inzozi ziterabwoba kugira ngo azuririreho mu gitondo dufite abantu bafite imyuka mibi akoherereza amahembe akoherereza abadayimoni bakurotesha usimbagurikano cyangwa bagiye kugutema mu gitondo mwavugana ati ati niko ati
ati ko mbonye wibasiwe ati ko mbonye bagutanze ibitambo ati ninzozo rota agahita zimusobanurira bene uwo rero wakubwi inzozo rota kumurya ibye bihita byoroha kukwita wumva kupfuye kubera ibintu warose kumbi uwo muntu yakurotesheje ibintu twagiraga abantu rero hano mu Rwanda barotesha abantu inzozi mbi kugira ngo babone aho bahera babarya amafaranga yabo nagombaga guhagarika uwo muvuduko rero wo kugira ngo ibyo bintu bye gukomeza gukwirakwira hirya no hino bituma rero abantu bamagurukira bahagurukira kugira gute bahagurukira ku ndwanya nuko rero bigenda gutyo Claude atangira ku ariko nkurikije ibisobanuro nahawe muri libu nuko Claude kundwanya kwe numwuka w'ishyari cyane ko we yivugira ngo hari abantu ngo bahango barigize ibitangaza ngo tubadushaka ngo kubazimya ngo tubadushaka kuzimyeriza kandi koko mu magambo Claude yivugiye reka mwumve nako aka video yaravuze terize nta nazongera gusengera ikindi kintu giteye ubwoba wibaza ukuntu umuntu avuga ati umuntu amagara umuvugizi wa Libu agahamagara umuyobozi wa Libu agahamagara Minaroke agahamagara umujyi wa Kigali agahamagara akarere ka Kicukiro ateriza hana sengera yirwa tukira leta ni muhafunga kandi koko bahise bahamagarika bankuramo ibyo bintu numva ko byari biteye ubwoba nagombaga kumenya impamvu y'ibyo bintu bimeze gutyo sinawo gusa buri anavuye hari yanjya gusengera ku rundi rusengero ndagenda nsaba ahantu bavuga ati nta kibazo cy'usengano bita kuri Jovanisi Kimironko Claude na warangije atangira gutera yitera bwoba bukeye nari bujye kuvuga ubutumwa nari bujye twadufite amateraniro nanabitangaje umuyobozi waho arambwiye ati rwose ubihagarike tuzakubwira ntago bikibaye mpita numva ko nyine cyane ko Claude yavuze ati nkuko mugiye kumva ati ahazasengera nawe azajya hose ntago tuzamwemerera Elise ntazasengera muri iki gihugu dore ngayo nguko rero noneho rero uwo Claude mbabwira ahagurukira kundwanya yabona ari bitamfashe nkuko yabishakaga akongera gategura ibindi biganiro akabazanya indi page hari umugore yagiye hamagara akajya mukoresha reka mwihorere turi haraho biri haraho bigeze ibyo reka tubyihorere nuko arakomeza muri ubwo buryo arakomeza agamije kugira ngo Elise ngo bamurwanye atazubaka atazagira gute ariko ndashaka kubwira Pastor Claude ndetse na Bishop Gerard ntabwo Eliziriya nzu mu kuyitangira ntabwo izabura kubakwa nubwo habamo ibibazo bigiye bimeze gute mfa kuba narabonye cyangombwa umujyi wa Kigali wampaye nta kibazo naho ibyo guhagarika abantu bamaga inkunga n'ibikino kunyangisha abantu bamwe bakaba barabikoze byarana byaremeye yewe ntabwo ntinya ibyo byose byaba Elise iriya nzu ngomba kuyubaka ninshake amategeko anyemerera kubaka iriya nzu imyaka ibiri ninshake nzayubaka imyaka ibiri ariko Elise nzayubaka ndacyafite akazi ndakora ndahembwa mfite uburyo bwo kwifata umukandara kuzirika umukandara ikindi kandi jyewe mfite abana biga bitewe n'uburyo jyewe kwiga kwanjye byagoranye cyane naravuze ntireka abana banjye bazige neza ku buryo nta mwana wanjye uzahura n'ikibazo cyo kwirukanirwa Minerval nari mfite konti nateganyirije abana banjye ngo bajye kwiga byari byoroshye guhita niguriza amafaranga ngavuga ntireka ntangire nubake nkomerezeho eba uko byagenda kose iriya nziza ubako kandi nta kizabuza abayuda gutabarwa ni kwesteri yavuze mu gihe Haman yari yateguye ko bagomba kwicwa ariko baje gutabarwa Imana nkorera si Bayari Imana nkorera si Nyabingisi yashera Imana nkorera si Ryangombe Imana nkorera si zimwe z'abacwezi ni Imana yaremye ijuru n'isi kandi zatanga ubugingo ntabwo rero gutangiza umushinga wo kubaka kuva muri 96 nkodesha ntabwo Imana iriya nzu yayidindiza ntibyakunda kuyubaka byo ngomba kuyubaka kandi hari n'abantu bambwiye ngo ntukayerekane batayirogaje si ntinyabarozi nzayubaka kandi ninuzura nzayi bereka yaruzuye mbereka ko kubera iki kuko uburyo Satani yahagurukiye kuyirwanya no kuyumva no kuyirwanya impande zose ntago byambuza kuyerekana gye ntago ntinyabarozi sintinyabatongera abahaguruka bahaguruke ikindi nuko aho bigeze byanga bikunda kuko maze kubona ingaruka byangizeho haraho nagiye nemererwa akazi ko kwamamariza abantu nahagera ati twamenye ibi nibi gyewe ndashaka kubabwira ko ubu noneho ndi tayari kujya mu mategeko yariyo yose umuntu wese uzongera kubahuka kandi n'ubu ntibirangirira ahangaha amategeko arahari kandi arengera umunyarwanda ikindi kintu natinyura abantu hari abantu bavuga ngo nigeze numva umudamu wa Pasteur Claude wa Pasteur Nzahuke nigeze no mu mudamu wa Pasteur Nzahuke kuri ya witabye Imana Theogene avugira ku isimbi ngurega ngo sinaye bugiye kurega ngo sinaye ubone n'amafaranga reka mbabwire iyo ugiye kurega amafaranga usabwa nayiki wowe rwose kujya kurega ushaka ibimenyetso cyane ko ibintu abagabo bavuga kuri YouTube biba bigize ibyaha ku buryo utarenga iminota 5 utarabona ibigize ibyaha wowe ureba twa tu video twa danje ukadukatamo wamara kudukatamo duto cyane bavuga
ugahita ufata nimero y'icyo kiganiro n'itariki cyagiriyeho nimero mvuze na amazina amazina y'icyo kiganiro na cano kiriho ugashyiraho n'itariki bagishyiriyeho ku itariki n'isaha n'ukwezi bibabiriho ukabyandika genda ukerekana ko ka video ukerekana ko kavuye aha nta amafaranga bisabwa kugira ngo ugiye gutanga ikirego yatuma utinya kujya kurega abantu bari ngo bakuvogera bangiza ubuzima bwawe nimutinyuke ikindi ushobora kutajya kurega kuri Libu direct ugahita wandika urega ukajya mu rukiko biremewe guhita utanga ikirego direct cyinjiriye mu rukiko kitanyuze muri Libu niki gituma mutinya niki gituma mutinya kujya kurega abantu babagirira nabe hari abavuga ngo Elizengura umukozi w'Imana ngo ntuzaje mu nkiko no nababwiye ko Yesu ntagatabara abantu atanyuze mu bandi umuntu wese uri ku isi Eliya yatabawe n'igikona kimuzanira ibyo kurya igikona kimaze kubura ibyo kurya kageze gakamye Imana yambwiye ati genda kumupfakazi Zerafati ari bukugaburire twamuteguje ntaga Imana ishobora gutabara umuntu itanyuze mu bantu ibyo kumwira ngo ne kujya kurega abantu bakomeze kunyangiriza bakomeze kumemukira bakomeze kunyangisha rubanda bakomeze kunyangisha leta ngo ne kujya kurega ngo Yesu azandwanirira ntago Yesu arwana intambara mwubwo uburyo Yesu arwana arwana intambara nyuze muzindi nzira hanyuma se ko ari mwagombaga ku fasha mukavuga ati Elize muramubeshyera ko ntigeze mbabona mujya kuri YouTube hirya no hino ko babakira vuga ati Elize turamuzi muramubeshyera none nago umuntu ari kungira inama ngo Elize ngo ivuga ibintu byawe ngo ivuga kuri bari abantu mu nkure wo mwuka w'ubwoba abantu munyandikira ngo ati wivuga abantu ibajyana mu nkiko uwo mwuka w'ubwoba ni mu wihorere iyo ufite ibimenyetso bigaragara buri munyarwanda wese yemere kujya mu mategeko akitabaza amategeko utagiye muri Libu uhita winjira mu mategeko direct ugatanga ikirego cyawe ikindi niba utazi kwandika ikirego shaka amafaranga macyu ya umwavoka akwandikira ikirego go ingingo kuyindi ugende ubidepose ubundi iyo bigeze mu rukiko ntago ari wowe uburana ntuzatanga amafaranga y'umwavoka iyo ari wowe wareze burya hari cyo tutari tuzi iyo ari wowe wareze leta irakuburanira burya leta igira uburyo bwinshi fasha umuturage wayo iyo watanze ikirego wowe haza ukenera umwavoka nuwo wareze nuwarezwe wowe watanze ikirego leta irakuburanira niki gituma abantu bakomeza kubasuzuguza bakomeza kubandagaza hirya no hino mu gaceceka kandi ibyaha bakora bigize ibintu bavuga bigize ibyaha biragaragara nta nubwo kugira ngo ugenzure ibyo Claude yavuze byo Bosco yavuze wa Empire kugira ngo ugenzure ibyo Gerard yavuze kugira ngo ugenzure abagabo bose irwavuga kuri YouTube ibyaha bakora ntago bigusaba gushaka umwavoka yewe ibyaha birahari ibintu bakora ntago bashaka gukora ikiganiro n'iki na kimwe ngo bagisoze badakozemo ibyaha ushobora kuvuga ati wowe ibiganiro ukora nababwiye ngo itangazamakuru nanyuzemo ryanyeretse neza ko ari byo ngomba kwirinda kandi ngewe mu buzima bwanjye sinshobora gutuka umuntu sinshobora kubaha umuntu nawe nkuru ya Claude yavuze ngo natutse inzego ngo ntukangoribu watutse Libu ntiwarara wubahutse inzego ntiwarara niyo mpamvu byanteye rero kwinjira hehe kwinjira muri Libu ngayo nguko rero ibibazo byanjye nuko bimeze abantu kugira ngo bisobanukirwe ibi bintu mbivuze kugira ngo abakunzi banjye mumenye impamvu yabyo kuko ntago mwari muzi impamvu y'ibi bintu niyo mpamvu rero abakunzi banjye nagombaga kubabwira ko nagiye muri Libu mukamenya ibyo nakuyeyo n'ibyo nabwiwe mukamenya ibyo Pastor Claude mukamenya ibyo Bishop Gerard mukamenya ibya Bosco Empire mukamenya ibyaba abantu bagenda bansebye bagenda bamiga umunsi kundi sinkorana nabakazi ntaho twiganye ntaho twahuriye ntaho tuziranye ibyo bakora gusa no kugira ngo binjize barye banangisha umuntu abantu kubera kwerize hari igikorwa cyiza hari abantu bamukunda bashaka kumufasha gukora igikorwa gikomeye cy'inyamibwa reka bakirwanye bye kuba ese iyo ukirwanyije amafaranga agaruka iwawe iyo ukirwanyije uzambuza gutabarwa iyo ukirwanyije je bamwe bakakumvira bakanga kumfasha wibwira kwerize kubaka inzu byananira nabonye kibanza ntago naga kubaka inzu byananira nayubaka n'imyaka ibira y'inzu kubakwa ubwo rero murarwanya ibyo murwanya byose byo mukora nta kibazo ikindi abanyamadini bo kuba banrwanya ni uburenganzira bwabo kuba banyura muri Claude kugirango anrwanye ni uburenganzira bwabo singe genyine Yesu baramurwanyije abakorera ibitangaza ntibabyemera abazurira bapfuye ntibemera Yesu baramurwanyije kugeza ubwo umunyamategeko ni Herode harya ni Pilato ninde kumwibagiwe aravuga ngo uyu mugabo nzaniye jyewe namugenzuye nsanga nta cyaha yakoze abanyamadini batera hejuru bose ati nabambwe nabambwe atamaraso ye azatubarweho Herode ko nibagiye bari Herode hagati ya Herode na Pilato bumba barire yari inkuru dairuka gusoma cyane hari giye bigenda aravuga ati uyu muntu nasanze ntacyo icyo mu murega kitamuhama nasanze atanabyafite ati jyewe rero ntago nabamba umuntu udafite urubanza ati muba uhereye kuva kera Yesu amaze kujya mu ijuru intumwa zishwe nabande zishwe n'abantu bitwaga ko bari bahagarariye iyobokamana ntago rero byaba bitangaje kuba abanyamadini bashobora guhagurukira Elize bakamurwanya kubera ko aravuga ibyo badatinyuka kuvuga aragaragaza ukuri badashobora gushyira hanze arimo umwuka wera w'Imana
ubasha gufasha abantu mu kuboka no gukira imitima no gukira indwara. Ibyo rero kubikora ku buntu nawe waka amafaranga bituma abanyamadini bagwagurukira mu kukurwanya. Ariko uko byagenda kose nakwicwa nafungwa, uko byagenda kose ntabwo nduta batubanjirije. Na Yesu yaravuze ngo uko bagenjereje ati nta nari umugaragu azaruta shebuja. Ibyo duhora tubyiteguye, duhora tubizi, tuzarenganywa, tuzicwa, tuzafungwa. Ijambo ry'Imana n'ukuri ntago ribeshya. Ntacyaba gitunguranye kurerize rero kuba abanyamadini bahaguruka bakanyurira mu muntu umwe bakamuteza kugira ngo bahigerize barwanyerize. Ariko rize reka mbabwire ngo mugihe Imana itarankuraho amaboko, mugihe ngikorana n'Imana, mugihe ngikorana n'umwuka wera uva ku Mana, Elize rwose nta kintera ubwoba. Ndavuga nshize amanga, ndavuga ntacyo ntinya, mpfa kutavuga ibitutsi, mpfa kutubahuka abantu. Ariko abajyanye no kugoreka ukuri kw'ijambo ry'Imana kugira ngo babone ibyo bakeneye, kwihaza, kwikungahaza, bakomeza kwangiza umukumbi, bakomeza kwigisha ibirohwa n'ibinyoma, bakomeza kugaburira abantu n'igituzuye. Aho usanga mu madini abantu barishwe na bwaki, mu madini abantu bishwe abantu babuze intungamubiri, abantu bari mu muhondo, abantu bameze abantu bafite inzara, bafite inyota mu madini. Ariko uzajya muri leta usange ishyiraho gahunda zo kugira ngo abantu bave mu mirire mibi, shisha kibondo n'ibindi byose. Ariko mu madini niba tuvuga ko mwambaye ubusa, mwambaye ubusa. Iyo tubivuga tubigenzuza ijambo ry'Imana, iyo tubivuga tubigenzuza ubuhanuzi buri muri Bibiliya, ibyo byose bitwereka uburyo umukristo n'abanyamadini bakwiriye kwitwara. Niba rero tuvuze ngo abanyamadini mwe kwitwara gutya, nimujye kuri uyu murongo dore Bibiliya ivuga gutya mu karakara, nagabanya kuri bazigera bavanga kuvuga kuri mu gihe cyose bagararanye na Yesu Kristo wabahamagaye. Inzi neza ko nahamagawe na Yesu, nta kizantera ubwoba kuvuga kuri kw'ijambo ry'Imana. Igihe ndumva cyakabaye iki, ahubwo cyo kuvuga ubutumwa bwiza tudatinya. Tudatinya leta, nta bibazo dufitanye nazo leta, ntaho ntago turwanya leta. Yesu yamamagariye kumuvuga, kumwamamaza, kubwira abantu ngo bave mu byaha, bakira imbaraga zibabuhora. Ntago naje kurwanya leta, ntacyo ndi cyo mu buryo bw'isi. Jyewe ndi umukozi w'Imana isumba byose. Iyo murwanya uwo murwanya muhagurukira, murarwanya Imana iri murerize, murarwanya Yesu iri murerize, uwo ngo ni uzabibariza. Hari ikintu kimwe nkeneye, nkeneye ubutabera. Ndababwiza ukuri, Yesu Kristo agomba kuba ubutabera. Niba amategeko y'isi adahannye abantu bakomeza kwigira gutya, hari Imana ireberera abantu, hari Imana iza karengane n'ububabare n'uburibwe, hari Imana iza ibyo murimo musenya. Niba isi idatanze ubutabera, ijuru rizatanga ubutabera. Kandi ijuru ry'ubutabera ndaryemera, ndarikunda. Ryacakiye Sawuli wigize akarakajya he, yica abantu, arenganya ubwoko bw'Imana. Imbaraga izo ngizo murwanya ziri muri Yesu Kristo, izo ngizo zacakiye Pawulo, zisacakira Sawuli. Sawuli ahindurirwa amazina, arangije yitwa Pawulo. Ubu uyu munsi wa none ni umusemburo w'ibyiza, ni umusemburo w'amahoro. Pawulo turamwigiraho ibintu bikomeye, byanga bikunda. Rwose nababwira iki, mushishikare. Ariko igihe cy'Imana kizagera, kandi Imana izabatamaza, kandi muzakorwa n'isoni. Ndashaka kwibwirira uyu mugabo Claude, ndashaka kwibwirira aba bagabo birwa basereza abantu, nimukomeze mwubahuka abantu, mudatinya ababyeyi, mudatinya abakuze, mudatinya bato, utamenye uburere mufite n'indero nk'aho mwayikuye, mwirwa mwubahuka abantu, musereza abantu. Amategeko y'isi natabahana, Yesu aje kubihanira ubwe, kandi Yesu nabihanira. Na uzabyitambikamo, nta tegeko ry'isi rizabyitambikamo, nta mushinjacyaha uzabyitambikamo. Yesu azaba yaje, kandi naza azazaje, azakuraho urujijo, kandi agaragaza umucyo, atanga ubutabera bwuzuye buhamye. Mureke ibintu rero byo kwirwa mwubahuka abantu, musuzugura abantu. Kandi n'amategeko aracyubahirizwa, amategeko urayagana akagufasha. Nababwiye inzira nyinshi mukwiriye kunyuramo, mwebwe mukomeza kubangamwa, mwikomeza mvuga ngo yanga umukristo arihangana. Umukristo ategetswe kwihangana, ariko ntabwo utegetswe kugira ngo abantu bakomeza gutera inkota ureba. Niba umuntu agiye gutera inkota urirukanka, ukirukanka nturwana nawe. Noneho rero, niba umuntu akuvuga kwangisha abantu, agusebereza umuryango, abana bahungabana, ni iki gituma utitabaza amategeko? Niba utagiye muri ribu, genda mu rukiko barakwakira. Urukiko rwakira umuntu ntabwo ari ihame ngo ubanze unyure kuri ribu. Ushobora kugera mu rukiko bakakwakira rwose utiriwe ugera no kuri ribu. Nubwo no mu nshingano za ribu harimo kwakira umuntu, hakaba ibikemukira kuri ribu bitageze mu nzego zo hejuru, hakaba n'ibitakemukira kuri ribu. Kuko ubu ribu yahawe inshingano, ribu yahawe inshingano zo kunga abantu, kumvikanisha abantu, ikirego kikagarukira kuri ribu. Yewe ndetse uretse naho ngaho, hari niba ari muri parike, ndumva na parike nayo ifite uburenganzira bwo gufasha umuntu bakabunga, byakumwakumvikana bakabarika.
gereza ziruzuye ntago bakeneye ko imanza zihora zigenda zidafite n'umumaro. Ariko noneho wikomeza gusuzugurwa n'abantu babigambiriye, wikomeza guteshwa agaciro n'abantu bigambiriye. Yesu akorera mu bantu, Yesu rwose ntagabuza abantu kwitabaza inkiko, ntagabibuza. Nubwo ijambo ry'Imana araho usoma rivuga ngo ntimukarega bisi, ariko Yesu azagutabara nyuze mu bisi, ntaga azagutabara nyuze mu biye mu miyaga, ntaga azagutabara nyuze mu biremwa bye. Nyura mu bantu rero, nyura mu mategeko, amategeko akurenganure. Imana y'amahoro iba umugisha kandi bagire neza. Reka dusoreze ahangaha. Ndibuze kongera gukora ikiganiro kibaha adresse neza z'ahantu tuzasengera ku munsi wo ku cyumweru, kugira ngo muzaze dusenge, abarwayi muzaze. Tuzashyiraho nimero za telefone z'umuntu uzajya ubayobora amenya n'uburyo abicaza n'ihuzura zabahagarika. Ariko niba uri uwo mu ntara, jya umuhamagara umubwire ati mvuye mu ntara hana, kugira ngo mwebwe muhabwe umwanya mbere y'abandi kuko mwaturutse kure. Ariko ntuzabeshye, hari igihe ushobora kuvatereka mbeshye nturutse mu ntara, ntago arereza ubeshya. Imana inkoresha ikiza abarwayi niyo ubeshya, icyo gihe rero ntacyo bikumarira. Ukuri niko kwiza, kuko murundi muraza tukanza twigiga ukuri, tukiga kuva mu byaha, tukiga kwakira Yesu wanyawe utandukanye n'imitekerereze wabyirukiyemo niyo wakuriyemo. Ukamenya Yesu uhindura imitima, uhindura ubwonko, uhindura imitekerereze y'abantu. Ukamenya Yesu uzatanga ubugingo, ukamenya na Yesu upfupfunura abadayimoni, akirukana abadayimoni abakura mu bantu. Imana ibarinde kandi bahe umugisha. Ndagushimiye wakoze subscribe. Imana ikurengere kandi kwiteho. Nubundi kandi turacyari kumwe, nubwo mfite ivuga butumwa ku cyumweru, ariko nubundi hari ikindi kiganiro kigomba kuza nyuma y'iki ngiki. Ngamukomeze mugire ibihe byiza. Imana ibarinde.